inkuru y'uyu munsi rero ni inkuru y'umugabo kera habayeho umugabo yari umugaragu w'umukungu nguvuga yari umugaragu ahantu mu bakungu uwo mugaragu rero yahingiraga uwo mukungu agakora byinshi byashimishaga uwo mukungu uwo mukungu rero akaba yaragiraga isaha ikoze muri zahabu iyo saha yari ihenze cyane muri ibyo bihe igihe kigeze wa mugaragu yashatse gutahuka arangije asezera sebuja aramubwira ati nyakugira imana rero ejo mu ruturuturu nzasubira iwacu njye kureba umuryango wanjye kandi sinzagaruka twabanye neza nyakugira imana umukungu yarebye icyo yakwitura wa mugaragu asanga nta kindi uretse kumuha impano y'isaha yari ihenze cyane akajya imwibukiraho umukungu rero yasanze wa mugabo mu murima amuha isaha aramubwira ati nta kindi nakwitura nkurikije uko twabanye reka nkuhe iyi saha nkunda cyane n'ujye uyirebaho uzajya uyinyibukiraho nk'uko wakoresheje igihe cyawe neza hano iyi saha izajya igufasha kukibara n'ugera iwawe naho ugikoreshe neza ikindi isaha izajya ikwibutsa uburyo twabanyemo mu mutuzo rwose no mu bunyangamugayo wa mugaragu rero yarishimye arangije guhinga mu gihe ari gukusanya ibyatsi ngo abicanemo ikiyorero aza kwibeshya arenzamo na ya saha ataratwika aza kwibuka ko ya saha yahawe na sebuja ntayo ari kubona atangira kuyishakisha areba ahantu hose araheba arangije yigira inama yo gufata bya byatsi yaragiye gutwika akabihambira akabijyana mu rugo kuko yakekaga ko iyo saha yaba iri muri ibyo byatsi ajya mu rugo aratuza ararya arangije n'agahinda kenshi apakira ibye byose nk'umuntu nyine uzazinduka ataha ariko mu ijoro nko mu masaha ya saa cyenda z'ijoro hahandi ibintu byose biba bicecetse hahandi nta kintu na kimwe kiba cyumvikana atuje yicuye mu masaha cyenda z'ijoro yumva urushinge rw'isaha rurimo rurateragura akurikiranye asanga ruri kuvugira muri bya byatsi yaragiye gutwika yarishimye cyane akanyamuneza karagaruka iyo nkuru rero irimo isomo rigira riti hari umuhanga wigeze kuvuga ngo nta muntu ujya uroba ifi ajagaraye iyo ujagaraye ntabwo wabasha kumva ijwi ry'ibyo ushaka igihe cyose udatuje ujye wirinda gufata icyemezo igihe cyose ubabaye igihe cyose urakaye ujye wirinda gufata umwanzuro buri gihe ujye ubanza utuze ibyo ushaka uzabibona hafi yawe mu gihe utuje ariko igihe ujagaraye ntushobora kuba wafata umwanzuro muzima n'ibyo ushaka ntiwabibona ujagaraye iyo ujagaraye ntushobora kubona amahirwe akugaragiye ariko iyo utuje amahirwe uyasanga iruhande rwawe abahanga bajya bemeza ko burya hahantu dutuye hahantu duhora mu buzima bwa buri munsi haba hari amahirwe tutabasha kubona kubera ko turajagaraye ntabwo ubwonko bwacu butuje turimo turatekereza ibindi bindi biri ahandi iyo rero ujagaraye ntushobora kubona amahirwe akugaragiye uyu mugabo impamvu atabashije kubona isaha ni uko yari ajagaraye ariko atuje nijoro saa cyenda z'ijoro yumvise urushinge rw'isaha rutembera burya igihe cyose ujagaraye nta kintu na kimwe ushobora kuba wafatamo nk'icyemezo kizima irindi somo umuntu yakwigiraho ni ugukoresha igihe neza nk'uyu mugaragu yarakoze ageze igihe aravuga ati ndatashye impamvu burya umuntu rimwe na rimwe ahora mu kazi katajya karangira hari igihe biterwa no gukoresha igihe cye nabi iyo igihe ugikoresheje neza burya akazi kageraho kakarangira akazi kageraho kakarangira nyine ibyo ukora ukabinoza bikageraho ugafata rwose ugashyiraho akadomo nta n'igihe burya umuntu aba afite cyo gukoresha igihe neza kitari none ikintu kizakubwira ko udakoresha igihe neza ni uko uhora mu bintu bitarangira bitajya bishyirwaho iherezo ngo hatangire ibindi igihe cyose rero iyo wakoresheje igihe cyawe neza
akenshi nyine akazi gashyirwaho akadomo. Ni nk'uko uyu mugaragu nawe byagenze, yakoresheje igihe cye neza agera akazi kararangira. Mu gihe uhora mu kazi katarangira, hari igihe burya uba udakora iby'ingenzi. Hari igihe wibwira ko uri gukoresha igihe neza kubera ko nta n'umwanya wo kuruhuka ubona, ari ugasanga muri mu ijana ku ijana by'ibyo wakoze iby'ingenzi iri nka 30%, 70% byose ntabwo byari iby'ingenzi. Nyine niyo mpamvu ako kazi katarangira.